Kubaha ex president w'imihanda waramutse neza. Ex president w'imihanda bitewe no baza wumva utega matwi. Ndumva mwahamagaye utari we. Oya ni nyakubaha ex ex ni ex numero iyo yese muri gushyiramo ubwo bivuze ko mwahamagaye ubona simbuye nyine. Eh wasimbuye kubera. Nyakubaha president mwahamagare mu kanya ni mumara kubona nimero y'uwo mwahamagaye wari. Oya Rwema. Ashobora kuba ari Rwema solution. Ni Rwema solution. Ni Rwema muvugisha. Muzehe Rwema solution waramutse. Waramutse neza. Maze kumva ko wanyise ingunzu navuze se mwite umuserebanya ndavuga rero sanga uri umubyeyi ufite abana ufite bibiliya mu ntoki zawe. Yesu yaravuze ngo ingunzu zifite aho zira aho ziba. Ntabwo ari uko mvuze. Nari nkubajije niba ufite bibiliya ndayifite mu ntoki zawe. Ngiyi ndayifite rwose. Urayifite? Nasomye muri Luka 9:58. None rero njyewe ndashaka kukubwira aho usoma uri kuri mikoro. Ibyo muri Matayo. Oya ndetse rwema kubwira aho usoma. Njyewe ugiye kukubwira aho usoma ntabwo uri usoma aho wishaje. Ndabyemeye rwose. Sibyo? Yego perezida. Ariko ndabona ndi bumwimike bundi bushya wa mwenda uva atangiye azo neza. Ngaho fata bibiliya yawe. Yego. Sibyo? Urumva kanyimitse kuba umuhanuzi w'imihanda nta kibazo. Birimo biraza. Rambura muri Luka. Luka niho ndi rwose. 13. Luka 13. 32. Luka 13, 32. Aho nahageze. 13 saa 3 haravuze ngo arabwira ati ni mugende azi pastor wari gusenga muri no minsi cyangwa tene yavuze ati gyewe ndi guse banza wumve bese musanze nari tayari nari ngiye gusenga yavuze ni yavuze ngo nta cyumwe araguhashye kugira ngo ukore divorce iminsi divorce no mugore wawe niyo yaguhashye iminsi 7 days 7 days kuva kuwa turwanga ngo umunsi 7 jours Turwa kangahe habashize iminsi ibiri yabivuze ugasiga iminsi itanu ugakora divorce mu rugo rwawe ntabwo divorce ariko ntabwo ukwahukana aho gaturuka ukahukana ugiye kugutorongera aha ni iwanje umugore aza ubwo hazahukana gye hazahukana umugore aza gukimbiza umugore aza gukimbiza aho arazi gutwagushe basha yazi ngama tirariyo reka nshaka inzu nini ku buryo nzaguha saro ayo kuroda tani ya mwicumba kwizera umva inde kwizera areka ndepa ubwo buhanuzi uravuga hiki Dawidi yaravuze ngo yishi intare ni duhu wa mu Filistiya utarakebwe subiremo Dawidi yaravuze ngo nishi intare ni duhu wa mu Filistiya utarakebwe ndagutera mu izina ry'Uwiteka. Amen. Abyumvise neza kuko niko Dawidi yavuze. Ako mushobora ko mwaramutinye. Batinya nde? Uyu mugabo kuko. Ahandi se barakeberanya. Banza oya je ntabwo ndi muri abo ngabo. Ubuse navuga kuri Rwema, Rwema yavuga kuri Claude, na Theogene akavuga Claude koko. Claude yavuga Rwema akavuga na Theogene koko. Tujye tumushyingure. Oya tumushingure se tumushingura no guhamba. Yego ntabwo kuntu twamukana njya kugushwa nyine twitse ariko. Oya. Ko mutari mushingura. Reka. Dukore. Urumva. Hari uburyo ndagire ku mutwe. Hari imyaka 40 hari imyaka y'ubukure. Hakaba ni imyaka y'igitamba mbuga. Imyaka y'ubugorji Imana y'Imana yere imyaka y'ubujiji. Imyaka y'ubujiji. Ibyo biboneka mu byakoze ntumwa ibice 12:33. Ngo ni uko iminsi yo kujijwa Imana yaba yirengagije. Itegeka ko abantu bari hose bihana. Rero uriya ari mu minsi y'ubujiji yinjiji. Iriya ni injiji itazi ibye. Ahubwo cyakoze musabiye kujijuka namara kujijuka azamenya ibyo akora umunsi yaje agasaba imbabazi
akavuga ati rero buriya naje kuri YouTube kuko amakuru iyo yose nayo mvuye kibagabaganya fite kugira ngo nitwiki urumva naraje kuri kiba na buriya ejo ndi kibagabaga amakuru iyo yose narinya fite kagira inkuru rero ndaguhe kagirinka kagirinka namafaranga uzayima inka nzago mu buku neza kayitaze kandi bazitanga mu buku rero mu Rwanda nagaba batangira inka gusa ariko wampamagare Rwema tubaze tugaruke kuri Rwema mubwire ngo subiramo ijambo ara yuvuze muhamagare ko ari subiramo karere kuri Baraka oya ongera ongera birashoboya hari igihe yaje hari urimi rwaba rwaranyereye kumve niba rutangireye mwema naganira ibindi yego twatse ikomeza kwa muhanuzi rero ati amakuru yakuru yuvuye kibagabaga ubumenye iki uriya yaravuze ngashaka gukora gatendo ku musaraba TV yego urumva hanyuma ntabwo ari ubuhanuzi yahanuye na gatendo yashango kugira ngo yisirisinge ku musaraba TV hanyuma ngo abe umustara amenyekane ariko kandi si ubuhanuzi si umuhanuzi ntagara umuhanuzi ayo ni amakuru yizeye nabwiye abantu ati ingegera zigenda zirabarya ibyanyu ejo baza none se umuntu utagira amayinite akaba ngo umuntu utazanyoreza amayinite ntazategereze ko musengera uwo muntu waba yabanje akisengera se cyagoza mwemera amafaranga yo kugura korogati n'uburoso bw'amenyo abonye amenyo ye nta suku urumva abonye amenyo ye nta suku urumva kuri imihanda kuri imihanda ntanze support yo kuri Teogeni ngiye kumugura korogati na burosada mumubwire ampamagare nabona iki kiganiro ampamagare mubwire nimero zawareka mwoherereze n'amayinite yo kuba yasengera byibuze abantu nk'ijana mubwire nimero yawe hanyuma oya nimero yanjye ni 0785151597 0785151597 yamagare wanje ntabwo yatangira gucamo ariko urabona ndetse hari impamvu Mugara Rwema ingunzu Rwema yes mwaramutse aramutse neza ngo hamagaye turi mu kiganiro ni njyewe na Baraka hari ikiganiro ejo mwakoranye na Robert kuri Baraka atinya umuhanuzi ku mwami ubundi umwami yashyirwagaho n'umuhanuzi nagaze ko ari wowe amayete di kamugura di hamagare nyakubahwa si yo urugendo TV umunyamakuru urugendo ndabona ariko muhamagara perezida bupipa bwe bw'ibyo biba kongeye kumweguza nonaha mubwire ko nasaba imbabazi imana imwimitse iriya amayete yarashize ngo amagaye atarimo nange ndakenye ntibyoroshye oya sinabeshyera umubyeyi nuba turi mu kiganiro rero na Pasiteri Claude yavuze ati cyakuvugana na Rwema bitewe n'amagambo yamvuzeho akanyita ingunzu cyakubimwibariza umwiyumvira ariko mbere ho gato uretse nivugire nyakubahwa nyakubahwa ex president w'imihanda waramutse neza ex president w'imihanda bitewe n'uko baza wumva utega amatwi ndumva mwahamagaye utariwe oya ni nyakubahwa ex ni ex nimero iyo ex muri gushyiramo ubwo bivuze ko mwahamagaye uwo nasimbuye nyine wasimbuye kubera hanyuma rero nyakubahwa perezida mwahamagare mu kanya nimumara kubona nimero y'uwo mwahamagaye uwo ari oya Rwema ashobora kuba ari Rwema solution ni Rwema solution ni Rwema muvugisha muzehe Rwema solution waramutse waramutse neza maze kumva ko wanyise ingunzu navuze se mwite umuserebanya ndavuga rero sanga uri umubyeyi ufite abana ufite bibiliya mu ntoki zawe Yesu yaravuze ngo ingunzu zifite aho zira aho ziba ntabwo ari uko mvuze nari nkubajije niba ufite bibiliya ndayifite mu ntoki zawe ngiyi ndayifite rwose urayifite nasomye muri Luka 9:58 none rero njyewe ndashaka kukubwiraho usoma uri kuri mikoro ibyo muri Matayo
Oya. Ndetse rwema kugira aho usoma. Ni ugiye kukubwira aho usoma. Yego. Ntabwo uri usoma aho wishaje. Ndabyemeye rwose. Sibyo? Yego president. Ariko ndabona ndi bumwimike bundi bushya wa mwenda uva tagiye zo neza. Ngaho fata bibiliya yawe. Yego. Sibyo? Urumva kanyimitse kuba umuhanuzi w'imihanda nta kibazo. Imwo biraza. Rambura muri ruka. Ruka niho ndi rwose. 13. Ruka 13. 32. Ruka 13 32. Aho nageze. 13 saa 3 haravuze ngo arabwira ati nimugende mubwire iyo ngunzu muti dore arirukana abadayimoni arakiza abantu n'ubwo maze ku munsi wa gatatu azaba arangije rwose uri gusoma byinshi oya jewe soma umurongo wose usoza nari oya njye nari nakubwiye ngo urekeraho none kuri perezida w'imihanda ukaba waransanze kuri iyi mihanda wateye kudeta ku mihanda ko nagutoye ahubwo uyu munsi ngo tujye ku mihanda nageze ngusanga ku mihanda rwose nageze kuri iyi mihanda mu mwaka w'2019 ubwo wowe wagize uzana ikiganiro cyawe cya mbere nanjye nzana icyanjye turebe ariko wa mugani byanashoboka buriya iyo batora bari mu bushobozi rwema aha rero fata Claude agize ati nutaza kumusaba imbabazi ngo upfukame nyuma y'iminsi itari mike cyangwa itari myinshi imodoka yawe ibyo yabivuze se ibintu bya bizatuza ko cyangwa umunana ndi bintu bya yabivuze yari atarasoma muri ruka hariya hantu none rero nyuma yo kwasoma sinzi niba dore uko bimeze rwema muri ruka muri mu kuva 11:7 haravuga ngo mu Bisiraheli nta n'umwe imbwa zizamukera haba mu byabo no mu matungo yabo yewe rero nari nahanuye nk'umuhanuzi w'Imana uhereye aka kanya bitewe n'uko sanze uvuze ijambo ariko nge sindi ingunzu ndi umukozi w'Imana nawe uri umuntu nkanjye ndakwimitse ba perezida komerezaho n'Imana ikuye indyanye mu byawe ndeba buretse gato mbere yo kwenda oya umwami yashirwagaho n'ubuhanuzi bazumve se umwami yashirwagaho n'abahanuzi urumva ubu rero rwema n'umwami wa YouTube ishami ry'u Rwanda ngabo uretse mvugana ni nibyo kiganiro rwema ndakumva nakomeje kugenda mvuga nti Pastor Claude ibyo uri kuvuga ntibiratinda udasaba imbabazi kuko yavuga ati rwema arataza imbere akamfuka imbere nka murambo y'ibiganza ati imitungo ye irashyirwa muri cyamara none uraje agize ubwoba oya ntabwo banagize kubera rwema oya yaje neza ubasubiza utinya rwema banza wumve se ntekereje ko afite uruhara niba ari uruhara ariko sinite ahari afite uruhara mubaze harya rwema ufite uruhara muzehe ntabwo mbizi amaso yanjye areba imbere ntajya areba ku mutwe ariko uko biri kose ntacyo ashingiye uko mureba ku ndeshyo no mu maso no mu ruhanga rwe uko ahasa n'umusa urabona ko ari mu gihe hagati na hagati cy'ubukure kuba perezida uyu munsi bacumuga ni mu kinyarwanda ngo ubugabo butagaruka mu byaro ububwa oya niko bimeze kubera yuko uyu ni umusaza nakubwiye ngo nta muntu cyangwa umuntu ufite amafaranga aya mafaranga se aya rwema nayo ndarya wose inyazi niba afite atafite ntabyo nzi ariko icyo nzi cyo ni indangagaciro y'ubunyarwanda kandi no kuba umukristo nabyo bifite icyo bivuze rero uzamurwanya umurwanya imana izamurwanya umwemera imana izamwemera rero aka kanwa nkatuye nk'umukozi w'imana nsibanganyije ibyo navuze byose rwema Claude karame imana iguha umugisha ni ukuri kw'imana ndawakiriye ntabwo uri ingunzu amina amina haleluya wewe nitwashaka ni umusaza kandi gihe muzehe rero uwo kurwanya ntanye nzamurwanya mbishoboye ariko ibyo nashoboye sinzabikora ntabwo wakora ibyo udashoboye ibyo ntashoboye simbishoboye ariko ibyo nshoboye nzabikora kandi imbere yawe ni heza
kuva 11 karindwi havuze ngo mu Bisiraheli nta numwe imbwa zizamukira mu bantu cyangwa mu byabo n'ibyabo rero imbwa yose yabimukiramo Imana izayibwejuza. Haleluya. Amina. Mugema murakoze cyane bana bahumugisha. Yego. Amen. Byakozwe n'umwa cumi na karindwi umurongo waho wa 30 nidushaka dusome kuwa 23 tugere na 25 dusimbuke. Yego. Haravuze ngo umurongo wa 23 haravuze ngo ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa nuko iyo musenga nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabwira Imana yaremye isi n'ijuru n'ibyirimo byose iyo kuko ari yo mwami w'ijuru n'isi ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu kugira ngo akenye kuko ariyo yahaye bose ubugingo no guhumeka. Ku 30 haravuze ngo nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose izarucisha umuntu yatoranyije kandi ibyo yabihamije abantu bose ubwo yamuzuye. Bivuze iki rero? Teojeni ari mu minsi y'ubujije. Yego. Ariko Imana yirengagije iminsi yo kujijwa yose. Yirengagije ubujije bwe. N'abagore batatu bose. Ntabyo afite abagore batatu. Imana irabyirengagije. Imana irengagije ubusambanye bwe. Imana irabyirengagije. Buriya Teojeni yagombaga kuza icyambere akazana ubuhamya. Buvuga ati nashatse umugore bigenda gutya nyuma ndishyingira ashaka umugore akari ndishyingira nawe biranga nyuma hazu wa gatatu nawe biranga ariko manitsa amaboko nk'umukozi w'Imana Imana yansanze ncishijwe bugufi rero mumbabarire n'Imana yarambaye kwakiza n'abandi ko numvise ngo kwijipa rebaho ibyo rero hageze ngo ntibagaruza ariko amasaha 2 niyo mati Teojeni amasaha 2 niyo mati pongo nimwe gye ucyo mwemereye nabona iki kiganiro azampamagare mwemereye korogati n'uburoso bw'amenyo cyaje bivuze zawe nazo rero banza wumve se banza wumve kabiri mwemereye kuzamuha amayinite yahamagaza abakristo ijana kugira ngo kuko numvise afite ikibazo cy'amayinite ashobora kuba bipa n'amenyo afite ikibazo cy'amayinite n'uburoso n'amenyo asumuhondo cyangwa umukara kandi ikindi mpumuriza abantu ibyo yahaguye ngo nyabwo ngo hazaba inkambi y'impunzi yabivuze ubundi umuhanuzi ushonje ahanura iby'inzara rero buriya na jisite yamuhanuriye ngo urupfu ngo imikwezi n'igice ni inzara yabimuteye iyo umuntu afite inzara nuvuga ngo abareba ibirori roshye ibyo byose rero Teojeni yabivuganye ibirori roshye mu maso hanyuma akavuga ibyo atatekereje so kuro reka tugushimire rero ushobora kudukuri cyangwa kuri Kaze TV Rwanda abantu bakwita kuri Baraka TV yego no kuri YouTube bwe duti muremewe amen Imana aho umugisha kandi komeze barinde ni pionika soye ndetse na Albert niyo nsaba Albert ari kwanyemereye kwangurira uyu munsi rero umugisha atunga umeze gutya de uyu oya n'umugisha atunga umeze gutya se ntumwavuga ibirimo Albert niyo nsaba mu minsi mike yego ntabwo z'ukwezi si muri uyu mwaka ari ku mwaka utaha Albert niyo saba hari itangazo Imana izamukorera
kuburyo abantu bazamenya ko yaje Kigali hari impamvu Imana yamuzanye Kigali. Ngora kandi uzamubera. Oya. Ibyo kurongora byo tubyihorere. Iburaya bwawe. Nire urumva. Uzanye mwibyirari ryawe. Ibyo imibiri yanyirarikiye mushire kure kugira ngo Imana ibone ikigarurire. Urumva ngo bazaba bahanura ibyirari ryabo. Nurano uyu mwana. Uyu rero baraka niyo saba Arubeli. Ni umutsinzi, ni umurwanyi, ni umuneshi, ntatsindwa ntatsindwa ahubwo aratsinda. Ariko ibintu biri mu mutwe wabanza gabanya kubikunda. Inde? Ibiri mu mutwe wabanza kubikunda. Mu mutwe n'ubundi iyo ni ubwenge buturuka. Mu mutwe ni ubwenge buri, mu mutwe ni ibitekerezo bituruka, ari byiza ari bibi ariko hagira ibitekerezo byiza. Kubwiye mpamvu rero urabona nk'ubu ubu umuhanuzi ahanuriye perezida w'imihanda. Kandi perezida w'imihanda hari amaboko akantu hunze nuko musubanye mbabaza ati hari ngunzu perezida w'imihanda hari iminwa hari iminwa n'imitima n'ibitekerezo byamuhigaga byamugendagaho ariko aka kanya nzamuye bibiliya nk'umukozi w'Imana nirukanye imbwa zose zimoka kuri Rwema nirukanye impehe zose nirukanye ibyamuvuga nabi nirukanye ibyamurwanya byose mu izina rya Yesu ibi mbivuze nk'umuhanuzi w'Imana kandi muzabirisha amaso bakoze cyane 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 bivuze iki rero iyi ni bibiliya ijambo ry'Imana manitse iyi bibiliya nk'umuhanuzi mu kimbo cya Kristo Yesu Rwema nataza kunsaba imbabazi ngo musengere dusengere turi kumwe we ayasekesha yungwe ngo ni umunyamategeko we azasekwa aruta ayayongo Rwema ni umwesikara kira bibiliya sha Rwema ni umwesikara icyo ni ikibazo yewe mvuze ibyo mwumvise ibyo Raina yatangaje yatangaje ngo iki oya sinshaka kubisubiramo ariko yewe ibyo ntangaje nivugiye ku giti cyanjye Rwema nadaca bugufi agusaba imbabazi Rwema bigaragara ko yigeze hari igihe yigeze kubwira Imana ngo ariko mana ndumva yifuza kuba umuntu beze gutya Imana irangije imukoreramo ariko Rwema yaribagiwe ntazi ntacyubaha n'amavuta y'abakozi b'Imana ntacyubaha n'ijambo ry'Imana ntacyubaha n'izina ry'umukozi w'Imana biravuga ngo iyo uhuye n'umusambanyi ukifatanya nawe ubabaye umusambanyi iyo uhuye n'umusinzi ukaba umusinzi biba byamaze kurangira iyo uhuye rero nuvuga ngo uyu munsi wa none muraba ni modoka agendamo nimuyezi nziza rwose igihe kitari cya kera ntimubaze umunsi muzabona Rwema asigaye atega moto ashyira modoka ivuga atega moto wenda kavewe ngo twakuvaho tukajya hehe Yesu mwana w'Imana we jewe nivuze nk'umuhanuzi kanya bashobora kuri kugita gati kunuza ruko kugira ngo nibintu byoroshye banza wumve se jewe ndahanuye Rwema icyakose natangaza ko yasubiye mu nzu y'Imana akongera agasenga nk'uko yasengaga mbere akagusaba n'imbabazi agasaba n'imbabazi Pastor Claude kuko jewe nari nteshutse gato navuze ngo Imana imbabare nawe nambabarire nababyumve ko abana bye ntabwo so wanyu ari umuserebanya Pastor ejo umuserebanya so wanyu ni umuntu w'umugabo ufatika ushyitse Imana imbabariye rwose kandi mu by'ukuri ariko gikurwande ruhandeho uko numva uko acitswe gato nkavuga ntyo we rero ntiyacitswe we yafashe bibi yafashe umwanya abwira niyo saba Rubeli ngo reka nze nkubwira icyo ugenda ukamumbwirira ngo ugende ubwire iyo ngunzu wabyumvise neza yewe nyisi ngunzu ariko amahirwe ahari numvise Yesu mu ijambo riravuze ngo Yesu yemeye ingunzu ko zifite aho ziba gero afite ahomba nawe uyu munsi afite ahaba icyakoze igihe kizaza hagiye guterwa cyamunara iwe kandi kuro ejo urasaba imbabazi iki bankuruga iki Rwema agiye guterwa cyamunara Rwema naza baza wumve Rwema naza baza wumve se Rwema naza akansaba imbabazi wabyumvise neza naza oya n'umudamu we niba afite n'umudamu abibone iki kiganda kibone abone ko Imana ibagendereye
yego abone ko imana naseze ari yitwa imana ishobora byose abone ko ntari ingunzu abone ko ndi umukozi w'imana abone ko ndi umuhanuzi w'imana abone ko ndi na bimuku ndi umuhanuzi muku baza umve yavuze ko ajya yitabari yavuze ko ajya yitabari ngo abura rero mu nkiko hari yazitabari ari nka jambo akagenda ubugenda Pastor, uravuze ati njye bigiye gutezwa cyangwa gusaba imbabazi. Cyamunara harani turuka. First of all, tumunashaka guturuka ku munsi. Baza uvu atarayishura. Nge mvuze ufite amakuru y'umuhanuzi aha, umuhanuzi ahanura irije. Hari n'ibimwereka. Ha umuhanuzi aje kurondora ngo ibi n'ibi ngo dipayize n'isi. Umuhanuzi ahanura ibyo yishuze. Oya, ha bwo mwifurije, rwo masirabi mwifurije. Oya, ha bwo bimwifurije. Baza uvu baza uvu. Mwice mu jambo mudatuma amavuta aci urusinga rucika. Eh, mudatuma urusinga rucika. Rwema navuze ngo Rwema yigeze abo umukozi w'Imana. Rwema yigeze aba umukozi w'Imana. Urabyumva? Rwema yigeze aba umukozi w'Imana. Ariko ageze hagati abivamo. Kubera amafaranga akunda impiya. Nazo yarazisomyeho ngo bagomba kuba ari abadakunda impiya. Njye sinkunda amafaranga nk'ayo Rwema akunda. Wowe nuko wayabuze nasaba. Oya, banza wumve. Nane afite ntabwo nigeze ndya genye. Ufite ugenda modoka miliyoni 10 akanyamodoka 300. Niyo nate rekamaze niyo natega igare biranyura. Kuba ntarara nkaniye gutya. Ntekereza nk'uko Rwema ararakanuye. Biranyuse. Ngiraze marara numenya ukarara mora ku. Ariko bara. Bara nzakuvuga ijambo umunsi umwe hanyuma ari gukura Kigali kuza ari bugese. Oya ntuzamvume musaza. Gere kabambaze ho. Reka mbaze babwire. Muri buka bagiti akora mu kiganiro na Yongwe. Yego. Bgacha bagita kaza kundeba. Yego. Muri buka magambo navuje kuri Big Town. Yego. None karabaye. Jewe ibyumvuze ndavuze ngo Rwema yego nataza ngacye nataza ngacye bugufi agusaba imbabazi asaba imbabazi kuko kwita ingunzu kuko kunyita ingunzu urumva yego ariko rero mbere natujumva neza ingunzu ni nyamaso we wagushije umuramu koze imana bavuze amagambo atari meza we kugira inama none se kuvuga ngo nagiye nagira inama ababyeyi be nabyo ni nabyo nagaciro urabyumva neza kuko jewe abanye mbagira inama wanje ndayimugira nza ngo ninzererereze banza wumvese umuntu ufite amafaranga binzererereze president w'imihanda se president w'imihanda nyine hari president wa republika hakaba president wa sena hakaba president w'umutwe w'abadepute hakaba president w'urukiko rw'ikirenga wabyumvise neza hakaba president wa cooperative igira statut iriho kashe ya noteri wa leta wa karere runaka yemewe abo wabumvise ba president ariko nyirizina president wemewe numwe mu gihugu abandi baba bafite ibintu ibyiciro bahagarariye muri ubwo buryo none we yabaye president yatowe nande YouTube na azatwereka ku rwandiko YouTube yamuhaye yo muri America rwanditse ngo Rwema solution is president of YouTube president w'imihanda ya YouTube hanyo tuzavuge ngo Rwema yatowe kuba perezida w'imihanda uhereye uyu munsi Rwema yaje inyuma yanjye mu mihanda ya YouTube yaje inyuma yanjye ukuntu amagambo y'ukuntu ameze arimo ibikangisho kandi ibikangisho baza wumve kandi rwemaza amategeko ba aramaze arabaze baza wumve baza wumve ntabwo ribu ntabwo yahamagara ingunzu ribu ntabwo yakandika izina ngo ingunzu iratumiwe inyamaswa iratumiwe faste ushobora guhanura wicaye ukazahanuruka ese simbanuye ko nta turo musabye se ahubwo se reka nkubaze ikibazo cy'amategeko si musabye ituro nta mafaranga musabye ngo ndaturishije oya ijambo nashaka nasubire kuri baraka vuguruza ibyo yavuze oya nta mazazi wanjye azabivuge kuri baraka cyangwa urugendo ukibyumva kuri ingunzu ubiyakiriye ute yakiriye ntese ese ijambo ryavuzwe na perezida w'imihanda nyine urumva nyine iyo perezida avuze ijambo rigukubita hasi urumva yo ayiso ndese uraryana kuko ari perezida w'ingunzure kuko ari perezida kuko ari perezida w'imihanda ariko buriya ese mana mubabarire mana kabaza imana niba namubabarira
ibikangisho ni ntuzi kubera yuko reka turebe ni perezida wa YouTube kandi YouTube ihabasazi ivugirwaho iby'abasazi ivugirwaho ijambo ry'Imana abakijijwe n'abadakijijwe abibishego n'abatarabibishego za filimi zitandukanye za porno zinyura kuri YouTube abasambanyi banyura kuri YouTube urumva rero buriya icyuricyo ugaragaza icyo abandi bashobora kubacyo icyuricyo nicyo hereza aradi ubwo mereka tumuvi wa rube kuko bigajya byumvikanye aho kanivugire kumuhanu ariko asenge wabyumvise ye mutumye gusenga niyo tujye kumubwira mutumye gusenga yongera asenge